ntabwo ari dodo n'indabo. yewe nta ntabwo twazere kugutemba. iwanyu se nanga none se iwacu uri kureba izi ndabo ari ibihuru. oya ibi ni ibiti ni indabo nziza ushyira iwawe hakahita hamera neza cyane, ishusho hahita hagaragara neza cyane. izi nkono twebwe umva se ngigira nkono se oye ibi ni ibivaze twebwe ni nk'umutako nanga ari inkono, nanga ari inkono bya bindi biti byungo by'iwanyu. reka izi ngizi ni ibivaze twe tubifata mu buvaze. ubu utazibonyemo dodo izi ngizi ntabwo ari dodo, ni uturabo twiza cyane. ubundi dushaka ahabo mu kugira ngo uhagere ube wazikunze wazishyira iwawe ni Kiruhura hafi na Nyabugogo. uva Kiruhura hafi na Nyabugogo aho hose rwose haba hari utu tuntu. ibi ngibi ntabwo ari ibyungo ni ibivaze, izi ntabwo ari dodo n'indabo. reka wanjye naha wapi yewe ahantu nta namwe natari kugutembera. muranjyana iwacu oya ntabwo ari iwanyu hano wapi rwose wapi vayo bo nkomeze mutembereze. nyine n'ubundi naje bacitse nari n'ubundi dore iyi ngo ni inkono y'umukara. oya ni iki kibazo none wagiteretse iwawe kimera neza cyane nta kibazo wagira. nanga ari ibiti ibi ngibi babyita sipure ugashyira iwawe ukumva smelling keza. oya vayo ngende kwereka wa muntu wakurangira akazi rafiki yawe. dore bya bicuma bashyiramo bya bintu bashyiramo rwose n'inzu. oya rwose mama yari yampamagaye ngo ubugari bwahiye twebwe inaha turarya. none se iwacu